umukozi mwiza banyiruka ni ngiye muziki kugira ngo ahita munyi ahubwo kidakoze ni iki nese kuryo yancuru rwo gufa cyane utagenda na cyenda nge ngiye mishuri nese abandi ni uje ishati ni hehe iyi ishati ni mishuri brain hairs Nuje mushomba yagutya sura muri duro twari wambari nese. Yavuze. Kandi ishaka ko nige kikiza muri kigera ari bine nazamusize imyaka nka 710 akazajya kuvamo hano abuze ukuri nabo gabo arabasanze arabari batarutse nabo kohereje kuri direction bariyo eh bariyo amaso Come on,
no amaso yindura yibero luka man kurya akoga bazaza bintu stage maze gushyiwa man gira ucako njye gusa pe bero byo gusunda byo ntabo biri sinya tubasike bayetinga mu wa Fred ntabo twari cyako kimo man nusugo tuzasunda gute kandi ndabyo sio ke ganye byo nisugo kandi ko ruri ngenda ni ndera pa tukaka on va gâter le point Ngiye kwica umunyeshuri niba ashaka ibamfunga. Uzi ko cyaje cucu kigiye kikambira ni materi ngo ngiye ngo nari kuzi ngura. Igiyese. Kirango ni regisi kigisaze. Yagize ngo gisaze. Sino subu ntibagiye kumaramvoya. Ngo byagenze gute? Ngiye ngo bamfashe ngo mpunze nguni ngo ndi kumwe na nyawo. Ngiye kubize ngo ndarana nyawo. Yese ko kura bizi neza ko ntavyo wakoze. Yese kibyo ngibyo nigeze mbikora mwana ngo nari nibere muri etide ngiye. Ngo kubera ngo duhorana ubwo baragifashe kirambeshya nyina ni materi arabyo. Cyaje cyo kugira. Kore sana. Ari kumenye ko nubundi kiri cyuti na regis. Sha. Zabuge. Ukimana ya Amerika amuza n'imisigati koko ngenga. Yose kuvuga gutyo. Kuvuga ibya nyambo, sibyo? Utaraza muri kese z'urumogi. Usimaza muri kese z'urumogi gute ngiye ko nzije ngo. Regis amuha umogi na sara rucuruza. Regis njye namuteka ko ari n'umujura ngiye buriye. Ndimo narumeze nk'umujura. Umujura n'ejo bundi nabwo yarakadoro. Urabona karakadoro karamabona mu wabo. Yageze akibamo mare y'umwana none iyo mare ayishyira muri baga y'umwana ari umwana twigana yazanye baga nazazi n'igine atwara mu magendo bya baga n'ibindi byose ashyiramo ikimare niyo baga y'umwana byose arabijyana burishana n'abazamu wo mu kigo aho nuko ngiye wenda ibyo ngibyo akaba niko mwenda ngo ari iki kintu cyawe icyo kibazo ni ukundi gako kigo na regis yiga hose n'umuntu wari umugi buriya regis urumugi ribaye rubavuze ngo urumugi ni umuntu regis yaba ari urumugi Hindura inchuti wari tarawa uzarira uzahogola utalia eh use mindura inchuti nyine mindura inchuti wa misemo wowe ke wowe na magambo gira ese rwandika message ho ngiye ndikukubira nyine ni ibintu byambaye ngiye mvuga amagambo y'ingenzi
ugira amagambo uri umunyamakuru mu ishuri uri umunyamakuru mu kigo none se ibyo mba mvuze ibyo mba nagiye byose gavuga kuki mwa mwabikoze mugatuma mbibonanga bivuga reba nkeje ubundi we animatera kuzane nurangiza uvuge ngo abangaba ngo bafunze ubundi na umuntu umunyashuri mugenze wacu ese mwe muri muramesa ntabwo twa turi kumesa ariko se bera ni ibintu bakabwenye je rero ndi wabandi batangira amakuru ku gihe Nu te rugă nagurța nu fata de candi ca nu ca ah direct. Nu se cred că mi-a cerut iarba povga. Ibiu ibiu nu ibiu cu ei mwan. Ia nu cuvugam cu cine ceriu. Imana ya maia matui. Imereza maso. Imereza numu. Bivuzung. Icio mboni. Da ci vuga. Icio nu umvis. Da ci vuga. Nivajuici. Guibajuici. None se aho wavuga naho wagira umunwa ni ngombwa ngo mere nk'imashini y'impurimo icyumizo usohora wazajya uvugana akavuga ukamenya ngo uri umunyeshuri bagenzi bawe ni abanyeshuri wazajya utuza ukamenya ibintu uvuga n'ibyo utavuga twese turi abanyeshuri ahubwo icyo nakubwira niba ugeza kuvuga uze kwigengesera utisanga wanutse nkajya kubivuga sinzi gutukana hanyuma rero ngo ngiye ngo ugire inshuti Ha, din zâjan, jama, wenda fiti minunu na kap jama, jama e muri doro, jiba kap jama, ungu gusanga wajie kubi. Jibi chibi jama banga, jibi chibi, mgena ungu chibi jama banga na pio. Siri banjo, mukobga iufate azakubgire, kongo harumu jama ungu na kango urabana jisene wa. Kwa mukati ribi na bia kumbwa di kuri vuga kure asambu. Nesu chaka kuvuga nuka injavi vuzese. Nukani bo arewa ba mention inze no bundi nyuma yuko tuvuya kumuro. Okay. Nu muri mai chiar sinzongere kujya mvuga. Eh, mbabare rwose tuze. Hano nta n'umuntu ubirega mutaba inshuti. Rega kuba inshuti n'abayobozi no kwiteranyira amanyeshuri. Nese undusha inshuti? Cyane. Subura. Ubugende. Ariko nanjye inshuti zanjye nyine nazibonye. Si bari yasa. Nese kundusha inshuti zo wahise maze kugukorera imiki. Siri kumva. Siri no kunteranya zi no kunyirukanisha. Nese ngiye ngufasha iki? Nino ikibazo cyawe rero. Reba nkeje ubundi muri doro. Ngire gutya ndyame. Numve abantu bari kugenda bakura amakuvurori niba yakuraho numve stil urongera uvuze ngo naba ngaba nabo ngo bayiye ibintu nyine ubukwe kuvuga ese abo bantu bayakuruye ndakubaza cyo kibaza ngo abo bantu barayakuruye ni bayakuruye barayakuruye ije navuze ko bagize iki se bayibye nyine kuba bayakuruye bayije bayakuruye narabeshye se ntabwo wabeshye nyine wavuge iki se batuma nyine ibyo bintu mbivuga nyine ikibazo nuko wabimenye nose ni usanzwe unavuga rega nibyo utazi cyakoze wenda nakundi nyine Bona se. Bora rukuntu munambira ibintu ngifuza ko namaza nk'ikibazo kugira numve no kuna mfata. Ushatse kuvuga ko ndinjajwe? We nta urinjajwe ahubwo simenye ko ubwo urinjajwe. Ukamumara iki kano kanyarira kumwe ninjajwe kuki waje kumbira? Nsanza. Ngiye rwose kumbwira ibibazo byawe. Reka nkubwire. Ibintu nibingahe nibi. Kandi nyumva neza. Jewe ndakuburiye nk'umuhungu w'inshuti yawe cyangwa umuhungu gutyo kugira ikintu cyari cyo cyose muri iki kigo. Nutareka ikintu cy'umunwa wawe wo kugenda uteranya abanyeshuri n'abayobozi. Urwo rurimi rwawe bazarushyiramo garafeze cyangwa baruce barurimi. Arabikubwiye. Amagambo yanjye arayo. Ndese arabikubwiye ko ufite gahunda yo kwishyiramo garafeze. Iyo gahunda irahari. Kandi ikindi uragira imenge we bazakwica. Ubwo uhungu we nibaye nkubwiye. Komeza wicara aho ngaho. Reka nsoze ku ino jambo rivuga ngo ayo makuru ma ya grafeze aragezwa kuba bishinzwe. Nibyo kandi umbwita agira ngo sibi nsanze hasi amakuru sanye isanje nicaye hasi. Ayo ni minota 19 abanyatanze. Ah kuno kimeze gose. Embesire balo. Niruko niruko ibiki? Ako nkaho wakigura iyo nyangara gata amabere. Uri uno no mubyeyi uzanye? Uri no mubyeyi uzanye? Yasiri kwana narwe. Ndukumbye ko tarwa umuse. Cyangwa ukumba na niya bazo. Uri no mubyeyi uzanye? Sister wanje muto yeka vugiye no mu kigi bisere mu rugo cyane. Ako. Uri muzima? Ni kubera icyo uzanye sister wawe muto? Nuko ari nge muntu bagira bisere wa. Abandi bose nyine bameze nkawe. None se nimba abandi bose bameze nkawe, wari umubyeyi? Ababyeyi banyu nabo bameze nkawe
nasuri kubona ndi nyamaswa cyangwa umuntu ababyeyi bacine bameze nkawe Nu, nzakute. Unde se va gutora guhehe? Ubundi ubu nguri sister w'abanyawo. Yeso ntudasa ni matari ko wagiye muri koko. Akse, ubwo ngubwo na namasugira nambira ko amasana. No, utangiye kubona ko namasugira wowe. Ni mate ndabona ufite nagasuzuguro gato. Ahubwo ninde umuntu akuzenye kuri kino kigo cy'abantu bateye bize. Ni gutya bimeze. Ubwo umutahane. Ubundi se wamwiruka n'iki? Ubwo umutahane. Muratwishura amafaranga y'ishuri twishye. Umutahane se ni ikibazo murayaduhereza kumushakira ikindi kintu. Arishisi na mubyeyi azanye. Ukari ba sister mutone mu tugiye gusere mu rugo. Naho tuvugana ubu. Ubundi bwo buseriyazi uvugana na bakuru banje ariko. Hano nabayo. Ahubwo gira uti sister niwe muntu mfite tumeze kimwe mu rugo. Mama ararwaye na papa ararwaye. Mukuru wawe ararwaye? Bose mukuru wawe na ne tumeze kimwe. Ahubwo uvuga ngo ntago uyu nguwe ari uri seri. Ahubwo uyu nguwe niwe mumeze kimwe iwanyu mu rugo hose. Ndashaka ababyeyi bawe. Sasa ndumva ushaka kugusuzugura di. Ushaka kugusuzugura. Nshaka kugusuzugura nese, nge nshaka kugusuzugura. Ni gute nge banza ni umwana w'umu. Abagira gasuzugura. Ahubwo nshaka kuvugana na master nambwira na nyine kuvugana. Abazi bano mugira gasuzugura naso. Ahubwo nge we. Za amafaranga umuntu aba yarishye ahangaha. Abazi bano mugira gasuzugura. Uswe nakwirukanisha ngaha kuri kino kigo. Ahubwo mwebwe mbasohore muri kino kigo mugende mujyane urundo kugira ngo mubyene. Wiga mu wakanga yo. Amashuri yangira kureje. Arangije. Mwese ubu ngubu ni gute waza kwicaranya na mushiki wawe mutoya? Eh? Nakugira mu kanga umuntu bisi. Biga mu gatanu. Ngayibaze kweri. Ibaze kweri. Kagenza njewe nicarane n'umwana wiga mu gatanu primaire. Yese sundi umubyeyi se wamutumye umubyeyi? Nje no gutumye nyoko cyangwa ndashaka so. Nago nchaka muri umu. Yese so umukobwa asimbuye mama nyine kandi ni umwana mutu dufite abandi bakubanye n'abahungu. Yese ujya nguza n'uwe mu. Ndashaka so cyangwa nyoko. Ntabwo nshaka umwana muri umuntu wawe. None nimba batabonetse. Ninde uri mu kabari? Ari mu kabari baguha mubona rwose. Ndi kumbaza Vivi ni wa mama. Iyo mama adahari, sister ni muzima. Uyu nguyu mutoya, uyu. Uwo nguwo. Ako serije, urubuze uri muzima. Ako serije, uri muzima. Ndi muzima rwose. Nese wakubona uje kuvugirwa n'umwana ungana gutya. Ako se, niyo uje kuvugira musaza wawe. Umusaza wawe ni muzima, muwamubona afite ubuzima buzima. Eh? Ni muzima. Nese ubu nguwo uje kumuvugira gutya akuruta gutya. Ndiye nakubwiye yuko iwacu ni njyewe bagira uri seriye urikumva niyo mpamvu rero naje kumuvugira papa aba yagiye mu kabari urikumva mama nawe ararwaye ubwo rero ni njye wowe nyine waruhari niyo waruhari njye waruhari nyine none yari kuzana indabo hanyuma iki ikosa yakoze yari kubwiye ahubwo se ubu nimbikubwiye wowe urabikora hiki sinema tuwakubashye ko ibyo dufite nibyo gituro reshi Haguruka hangaha uje mu ishuri. Iki ni igitambaro nyinze mu maso. Ariko ubutane wongera buri abugorye. Nzahita nkwirukana ramvuye definitive. Nubashyita icyo wakoresheje uza kumuvugira. Nta kindi kintu kubanyoka rwaye. Ariko haguruka ugende. Haguruka ugende. Uzansure kuri visite, sibyo?